TV. Kugira ngo ubone ibiganiro byacu, manza ukore subscribe, like, comment and share. Kugira ngo tujye tubana buri munsi. Njyewe turi kuvugana nitwa Wizzy. Kugira ngo dukomeze tubane rero, hari umuntu ngiye kureba aha ngaha. Ntabwo nzi ngo yitwa nde, araza kutwibwira nawe ku giti cye. Reka tujyane njye kureba uwo ari we. Muraho neza. Amakuru yanjye. Bakwita nde? Nitwa Michelle Profi. Michelle Profi. Michelle Profi ni muntu ki? Michelle Profi ni umukobwa w'imyaka 23. Iyo mvuze umukobwa ngo biba bisobanutse. Ntabwo mba mvuze ko ari umugore cyangwa umerfiye ni umukobwa. Ni umukobwa. Uyu munsi hari poste nabonye ivuga ko ari umunsi w'abamama. Wowe bifuze iki kuri wowe niba utari umumama? Ya bintu by'abamama njye sinjya mbimenya. Biratandukanye umunsi hari umunsi yari bavuga ngo ni umunsi w'abari n'abategarugori abandi nkumva ngo ni umunsi w'abamama sinzi aho bihuriye kuki sinanabizi nanjye nabyumvisha kugira ngo ni umunsi w'abamama ariko ubwo leta ifite uko yabipanze ese mbega Provi Michel ndashaka kugira ngo nkumenye neza Provi Michel ni umuntu umeze ute ni umuntu usanzwe na ni umuntu usanzwe ari aho sinzi icyo ushatse kuvuga urashaka gusobanura ukambaza ati ubuzima busanzwe bimeze bite naho Michel Provi ni umukobwa usanzwe aho ni umukobwa usanzwe Provi Michel iyo yambaye neza aba yambaye ate uwo munsi naba nambaye ikabutura y'abahungu umupira w'abahungu n'ingofero n'inkweto z'abahungu kuki ukunda ibintu by'abahungu cyane impamvu mbikunda ni uko burya abahungu iyo bambaye baba bambaye neza kuturusha twebwe abakobwa Ok, bishatse kuvuga ko ushobora kuba uri umukobwa umwe iwanyu mu rugo ufukana n'abahungu gusa mba navutse abahungu benshi ariko nabanye n'abakobwa nanone benshi wabanye n'abakobwa benshi none kuki uhitamo kwambara nk'umuhungu kurusha nk'uko wakwambara nk'umwari nanjye nyiri mutoya usibye ko nakuze ubungubu nanjye nasaga nk'abahungu nambara nk'abahungu nkora nk'iby'abahungu ariko uko umuntu agenda akura birahinduka arahindura umuntu agenda ahinduka uragerageza no kuba bivuze uravuga ngo wenda uyu munsi rekana mbare ijipo ariko nagukumva bitarimo neza kubera ibintu uba warabayemo kera kugenda ukura uradevelopa ugahindura kuko muri generation se wazabona umugabo gutambara nk'abahungu gute se utabona umugabo wambara nk'abahungu si ujya ubona abakobwa benshi bambara amapantaro mu nzira muri iyi generation abagabo cyangwa abahungu bakunda abakobwa bambaye utwenda turi sekise tujipo tukanzu naho nyine ishyiramo ingofero n'umupira n'igikabutura n'undi azabona ndi mugenzi wabo bivuze ko udakunda abahungu abahungu ndabakunda muri sita ko ndabahungu nta n'umwe abahungu ndabakunda ariko bitari cyane ni abaji banjye tu ni abaji ba ubu Provi Michel afite umuhungu bakundana ntawe ntawe ubu kuri Ineza TV Provi Michel nta muhungu afite bakundana nawe ubwo bishatse kuvuga iki nk'umukobwa ufite imyaka 23 hari igihe umuntu aba atarafata umwanzuro ntabwo urafata umwanzuro ntabwo ndafata umwanzuro wo gukundana n'abahungu ok wumva nufata umwanzuro uzakundana n'umuhungu umeze ute icyo kibazo kirakomeye umuhungu se uw'imana izamba niwe nzemera ntabwo navuga ngo nzakundana n'umuhungu umeze gutya kuko ntazi uw'imana yanteguriye uw'izamba niwe nzakira byibura hari ibintu uvuga uti Provi umuhungu umeze uki niwe tuzakundana byibura ukaba uzi nka fagite nk'eshanu uwo muhungu agomba kuba ntabwo eshanu sinazibona ariko nabona nka nkeya nazo nizo nyifuza imana nizangenera yego ibyo byose yaba ari umuntu uri seriye afite urukundo kuko abantu muri iyi minsi nta rukundo bafite ikindi asenga byaba byiza kurushaho kuko tubeshejweho n'imana nibyo urebye nibyo gusenga kwe bivuze ko hari idini yaba asengeramo cyangwa ni ugusenga bisanzwe idini njye ntabwo ndikontaho nkunda gusenga byonyine birafasha bitagendeye ku idini kuko idini ntabwo rizajya mu ijoro Provi muri iyi minsi uhugiye mu biki urebye muri iyi minsi ntabyo nta kazi muri iyi minsi ufite ariko uteganya kukabona urateganya kukabona wumva ubonye akazi wakora nk'akahe
kona agakwiye gukora muri iyi minsi leta haragafunze ariko araho nshaka kwaplayinga mu bintu bya horizon construction mu mihanda n'andi guteganya muri iyi minsi mu bintu nzi leta yafunze n'utubari na gym ni ikihe muri ibyo wari ugiye gukora nashaka gufungura akabari kari VIP ariko tutana na covid biba ngombwa ko tuba tubiritse ariko kubera covid ntabwo wakwicara n'umuti nta kazi ufite birasaba ko umuntu ashaka kandi kazi muri ubwo buryo ugiye kuhapuranga muri orizo urakoze cyane provi w'umuhanzi na provi ukina filime tandukanya abo ba provi babiri ese ni hehe wakumva wakunda kurusha ahandi urebye ntabwo nakina filime filime sinzikunda cyane kurusha umuziki buriya uzarebe buri muntu wese nubwo ataba umuhanzi ariko nibura yumva indirimbo akumva ari muri moto abenshi bababaye cyangwa bagize bate ushyiramo akarimbo ariwe uri kumva buri modo wasashyiramo filime washyiramo iyo filime si ikakugarura muri moto ntayo aho ushyiramo akayikuteri ubwo bivuze ko waba umuhanzi kurusha uko wakina filime mbisho ntabwo nshoboye ariko mbishoboye nawe umuhanzi profi muri football afaniye iyo kipe mu Rwanda ufana aperi hanze y'u Rwanda ufana maniyu maniyu wambwira umukinnyi umwe wo muri maniyu umva njye ntabwo bisi zitabukinnyi mwumva umukinnyi agiye kutubwira tubwira umukinnyi umwe wo muri maniyu nta mukinnyi wo muri maniyu n'umwe nzi ni ukuvuga ngo ufana ikipe ngo ngiye mfana manyu gutyo gusa ntasinze n'umukinnyi sinze n'umudamu provi ngiye kukwereka ifoto ugire icyo uyitubwiraho reba iyi foto ugire icyo tubwira kuri iyi foto ifoto ni iya kera nko muri 2019 2019 niba atari 2018 ndumva si ibyo se ni ibyo ngibyo birahagije nta kindi wayivugaho iyo foto inyibutsa ibihe byanjye bya kera rero ndanayirebwa kenshi nibuka kondisiyo mbi naciyemo icyo gihe nta mpamvu sinjya nanayigira muri telefone yanjye ntabwo ugiyigira muri telefone yawe ariko ubonye ko iwanjye nyifite ngiye kukwereka indi imwe nawe ugira icyo uyitubwira reba niyo uyu provi ni uwa ryari iyo foto ni iya 2014 2014 uyu provi yari mu ntoki ngira icyo umutubwira iyo ni viprive iyo ni viprive rwose iyo foto sinanayivuga abantu bakurikiye ngiye kubereka iyi foto nimara kuyibereka murambwira koko niba iyo ari viprive muraza kubivuga muri komenti hasi icyo usabwa ni ugukora sabusikarayibe kugira ngo ubone iyi foto reka twikomereze ndaza kuyibereka ntabwo ndi buyibereke azabibona na profi muri iyi minsi ngiye kubaza ikibazo nzajya mbaza abantu bose bazakora interview kuri ineza tivi kandi ugisubize ushyizemo ubwenge profi ni abantu babiri ngiye kukubaza batandukanye ariko ba wowe uraza kunsubiza uwo wakwishimira kuba we uriteguye nkunaye ubwoba uteye ubwoba ntacyo aha provi uzi ko mu bihugu byo hanze hari abantu baryamana n'inyamaswa kandi bakabishyira kuri social media tukabibona ngiye kukubaza ba provi babiri uraza guhitamo umwe guseka baryamana n'inyamaswa nibyo bitangiye kucarenjinga birajyana n'ibyo reka nkubaze provi waryamanye n'inyamaswa akabyimenyera ku giti cye nta wundi muntu abibwiye na provi ugenda mu nzira abantu bavuga ngo yaryamanye n'inyamaswa ntabyo yakoze ariko abantu bose bakagenda babivuga ngo yaryamanye n'inyamaswa nawe ukabyumva wahitamo uwuhe provi ngewe naba provi
bavuga ko yaryamanye n'inyamaswa ntararyamanye nayo. Sure. Of course. Really? Yeah. Abantu bakagenda babivuga mu nzi. Cyane. Icyo nicyo gisubizo uhisemo. Yeah, impamvu. Impamvu nuko iby'abantu batuvuga ni byinshi. Biratandukanye. Hari ibyo bavuga by'ukuri atari n'ukuri. Jeno umvuze ngo provina ryamanye n'inyamaswa ntararyamanye nayo. That's fine. Ntabwo nubundi nzatangwa n'uri kuryama y'umukebyo n'uri kurya bihinduka not. Ariko ni gisebo. Kumva ko naryamanye n'inyamaswa n'uje bwanjye mbizi. Yo ntabwo ari umuco w'abanyarwanda sinabuko. Wumva ko abazari bavuga wenda bagakora ama publicity n'ukuntu bashyiraho n'ibyapa babeshya bakashyira ku mihanda ariko na babivuga ariko ntarabikoze. Babivuga ariko utarabikoze. Ubwo icyo nicyo gisubizo cyawe. Cyane. Abantu bakurikiye Ineza TV ndagira ngo mwandike muri comment mwebwe mubyumva mute. Kubya nsubije nibyo mwebwe mwakwisubiriza. Murumva mwebwe ku giti cyanyu bimeze bite. Prof reka twikomereze. Prof watubwiye ko adafite boyfriend ku myaka 23. Uyu munsi akaba hari abakobwa bafite na 18 bafite ba boyfriend. Ibyo bintu bitwara ute? Urebye buri muntu wese agira amahitamo ye. Mo nta muntu numwe kuri iyi si utifuza kugira uwo bakundana amputeshe ariko biterwa na situasiyo umuntu aba arimo. Nawe gufata inshingano zo gukundana muri iki gihe byari ibintu byoroshye kuko akenshi ushobora kuzifata bigahinda ikarangira ubabaye. So umuntu ushobora kumbabaza muri iki gihe kuki ntaba muretse ngiye nkabaho nishimye mu gihe nuko abaye adahari. Nimugira se ubundi akambabaza urwo ruzaba rukunda. Buri wese riragira uko atwara ibintu bye. Njye sinibaza ko ku myaka 18 umuntu aba afite umuntu bakundana ariko ni generation. Umuntu aramugira n'abagira 40 batabafite. Kandi nawe ndumva ntararenze igihe cyane. Ubu wumva uzamugira rya cyangwa nawe nta bukwe buhari. Oya. Ibyo gikwe cyo kirahari. Imana ni ibiki dukesha ubuzima. Ariko nanone si mbiteganya. Impamvu nabiteganya ni uko atari njye mwiha. Imana ni izamuha. Imana ni izamuha. Ku myaka ingahe wumva ko noneho uzaba umukene? Murashaka kunyumvisha ko nirambiwe se aka kanya? Ntabwo wirambiwe. Ariko ndashaka kugira ngo n'abahungu bari kureba Ineza TV bamenye ngo Provi azaba ari tayari byari kugira ngo mutangire mu propose. Erega mba nababariza. Komeza babarize nta kibazo ariko njye nta. Ah, Vincenta. Vincenta. Ah, kumana batazi igifaransa ubwo ni 27 ndabaza hari abantu bameze nkanje. Ku myaka 27 nibwo ngenza Imana ni impumpa. Umu boyfriend uri kuvuga ubwo nzaba umufite. Ubu haje umuntu uri serie ku myaka yawe 25. Avuga ati Provi njewe mfite ubushobozi bwose bwo kugushyira mu mago. Ku myaka 25 tugakora igikwe. Ntabwo wabikunda. Ibyo bintu nirenge. Nta rega kuba umuntu aba agize iyo myaka adafite uwo bakundana ntabwo yavuze ko yabuze ubimubwira. Barahari benshi ariko umuntu aba afite amahitamo. Kandi buriya kwihutira gushaka si byiza. Ushobora kwihutira wangoreka nshake mbona umuntu w'ingako nyuma y'igihe ukicuza. Yakomeje imyaka 27 nibwo nzaba nifuza gushaka ngo kuko nzaba ndi macho. Ku myaka 27 rero wa musore we uri kureba Ineza TV Prof atubwiye ko ku myaka 27 azaba noneho habye bufite ingahe 23 ndaburine 23 haraburine nje gushyiraho nimero hasi ahangaha kuri comment none ku myaka 27 mubara imyaka 3 ni 3 ni 4 mubara imyaka 4 iyo nimero muzahite mwihamagara mubwira ati noneho biri serie se noneho tubirangize icyo gihe bizaba byemewe noneho icyo gihe bizaba byemewe rwose. Okay, sawa. Bajya kuvuga ngo ndi rip se ubu se none uri iki ngo ndi rip aho ndi rip nemerewe guteretwa nuko nashaka ko banterera. Wemerewe guteretwa none kuki udashaka ko bagutereta kuko igihe kitaragera kamera. Kandi uvuze ko wemerewe gutereka. Burarika hari ibintu abantu bishizemo ngo ribu ariko siko bose bemererwa sibyo nk'ukwese kwese yawe bigacamo cyangwa bikanga. Kugeza uyu munsi hari umuntu wagerageje se bikanga basi ntabwo babura abishyize hanze.
Agiye kutubwira amazina ariko cameraman ntayashyiremo ayo mazina bagiye kutubwira. Oya niyo ni VIP ntabwo nabona. Nibyanze ntabwo kumura nabahari. Baba bahari. Abo bantu se iyo baje ubasubiza iki? Ntabwo buri cyo basubiza ariko turimo kuvugisha uko kavuga ati reka turi inshuti bisanzwe harimo ibyo gukundana byimbitse. Ari inshuti bisanzwe kurusha uko yaba inshuti bidasanzwe. Urakoze cyane Prof. Ikibazo cya nyuma kugira ngo dusoze. Prof yatubwiye ko akunda umuziki. Ni uwuhe muhanzi wo mu Rwanda? Wumva ku buryo niyo waba uri muri dushe wavamo iyo ndirimbo y'uko ayisubiza. Nta n'umwe? Aha, hanze. Undi muhanzi w'Umugande yitwa John Black. John Black. John Black, ndamuzi. Akantu gato ku ndirimbo yiwe. Oya windi nawe nakubwiye ko nta n'umuhanzi nashoboye kuririmba ariko umuhanzi we ndamukunda. Muramukunda? Basi indirimbo imwe ye uzi. Nze kuyishakisha kuri YouTube. Hari indirimbo nshyashya sinzi niba yambara amezi angahe yitwa Tokulato. Tokulato. Ya John Black na David Rota. Sawa, urakoze cyane kuduha ikiganiro. Urakoze nama. Iyo utari hano ubu uri he? Kandi ugiye gakeya. Temba mwaje naburira hese nakazigira gatuma ni deplasa mwaje ubuhari. Okay, urakoze cyane. Murakoze cyane abakurikiye Ineza TV. Twari twasuye Provi, mubonye ikiganiro tugiranye. Nawe niba ushaka ko tugirana ikiganiro twandikire kuri nimero uri busange hasi aho kugira ngo nawe tuzagusure tugire ibyo tuvugana. Mukore comment, like and share, mutibagiwe subscribe. Murabona n'akazogera hari hirya subscribe nako mugakandeho kugira ngo ibiganiro byacu bitazajya bibacika. Murakoze cyane, mukomeze mukurikire Ineza TV.